Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki 7 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2021. Tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe nk'uko bisanzwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari, aho tugiye kureba imva n'imvano y'izi ntambara zose zo mu burasirazuba bwa Congo. Nika ko bageze ko noneho hano kuri Radio umwe tugiye gutangira kujya tubaha imva n'imvano y'izi ntambara za Paul Kagame mu burasirazuba bwa Congo n'aba imperialiste. Hari uburyo twagiye tubivugamo ariko tugenda tubica iruhande, ariko harageze nuko dutangira kuva ku ntangiriro. Ese ni iki cyabiteye? Ese byagenze gute kugira ngo bidakunda? Ese ni iyihe rushorera bigiyemo? Ibi byo tugiye kubereka noneho akahishwe katangiye kujya ku karubanda, aho tugiye kugenda tubereka iyi ntambara aho yavuye. Ariyo mpamvu buri munsi nakomeje kujya mbabwira kuri Radio umwe nti Kagame n'aba imperialiste, Kagame yahisemo kuba umukozi w'aba imperialiste. Reka rero mbinjize mu ntambara, mbinjize ukuntu iki kibazo cya Kongo cyatangiye n'uko cyari gihagaze. Banyarwandakazi, ndabizi ko bizaba ikiganiro kirekire cyane kizagira ama episode menshi cyane, kuko hagiye ba ama etape menshi. Ubwo umuntu bita Felix Chirombo Fachi yaratangiye kuzunguza aba imperialiste cyane cyane ko byagiye bigaragara. Banyarwandakazi, mwe mwakunze gukurikirana ibyo muri Congo, muribuka ko ku butegetsi bw'umuntu bita Kabila, Abanyaburayi ziko n'Abanyamerika bo bashoboye zijya ntambara zo za FDL na ba Uganda n'u Rwanda, ariko cyane cyane Abanyarwanda nibo babayemo cyane kubageza kinshi sabakanayobora. Muribuka ko icyo gihe abaryaga imari ya Congo banyuriye muri Paul Kagame ndetse na Museveni, muribuka ko ari umuntu bita Paul Kagame, murabizi neza niwe bakoresheje muri kiriya gihe, ndetse na Museveni baza no kubirwandiramo. Murabyibuka hariya za Kisangani bararasana barica na karava, kwa kundi ibisuma bigenda bigahurira mu Kirombe, byose bigiye kwiba bikarasana, ko nta kindi bapfuye Kisangani uretse ibisaho, barangiza bakica abaturage ibihumbi n'ibihumbi kuba ko bateraga amabombe mu buryo bukomeye cyane. Ukaba rero mu manyarwanda nk'uko byagenze bigenda, ubwo Kabila yakomeje kubona ko Kabila san Abanyaburayi babitwara gusa n'ibiki byose, bagumya kumuteza ba Paul Kagame bariya na ba Museveni buriya imitwe yavukaga mu burasirazuba bwa Congo myinshi yari Kigali, barabakabe nibo bayishingaga iminshi niba yari ishamikiyeho. Ariko wajya muri za Ituri na hariya Bunia, intambara zabo zari ishamikiye ku Bugande, ba Museveni bariya ku buriya Bunia na Ituri hari zahabu nyinshi cyane. Ni muri centre muri twabita ko buriya hari iyo ugeze za Bunia ukana za Ituri, uno ugafata iriya ufise ukora umuviringo wose ukinjira muri Centre Africa ukazunguruka ndetse no muri Sudani, igice cya Sudani ukaza n'agace gatoya ku Bugande, hariya hose ni muri zahabu. Ariko noneho cyo twita ikiguri cya zahabu kikaba kibereye ahantu bita muri hariya za Bunia turi. Niyo mpamvu za ntambabona z'abahima n'abarendu zaba initiated na Uganda na Museveni, murabizi muri zijya ntambara zigitangira no munsi wa none, cyane cyane ko ari nabo bacaho n'imbaho za Muvura, imbaho za Muvura na za Ribuyu. Ku bantu babizi neza buriya Abagande barabiciye na n'uyu munsi wa none, ibyo ni ibintu byagiye biba. Umuntu we bita Kabila agize gutya asinyisha amakontra Abashinwa, amakontra ataraje gushimisha Abanyaburayi, kuko Abanyaburayi bashaka kurira ubusa. Abanyaburayi babagira ngo baze bahereze guverinoma, ubwo baraza kubirahereza Kagame amafaranga miliyoni 200 batangaza gutunga umwaka wose, wowe n'abaminisitiri bawe n'abadepite n'abajenerali bakeya bakeya, abandi muzajya mubishyura ibivuye mu misoro mike mike n'imfashanyo z'amahanga n'iki byose. Utonko bagakora butinga the whole system, ubundi bakajyana abana babona muri za ntambara. Kabila rero nubwo ibyo bamurega yakoze mu minsi ya nyuma, ariko ibyo yakoze neza, yageze aho ngaho ashaka kwipakurura Abanyaburayi, atabipakuriye ku muteri, ariko asinyira amakontra ikomeye n'Abashinwa yo gukora imihanda bakazahembwa uramaye agaciro byumvikana.
bakabaha ibirombe ahantu runaka, ariko no bakubakira amahayiweyi barimo bubaka muri Congo. Ibyo bintu abanyaburayi ntabwo babikunze, kuko abanyaburayi ntabwo bakunda ko Congo iba connected. Abanyaburayi ntabwo bashaka ko Congo iba nyabagendwa, bashaka aho bigira mu mashyamba iyo ngiyo, bagaharurayo ibibuga za ndege za ba imperialist zikinjirayo zigafata zikagenda, nta n'uzi biberayo, n'abajya gukorayo bakabatwara mu ndege bakabajugunyayo. Nibyo baba bashakaga. Muri Yuta Kabila abagize gutya asinyanye amasezerano n'Abashinwa. Amashinwa yari amafaranga menshi cyane, nubwo atari yakamenyero yo kunegosiya neza. Abanyaburayi bavuze induru, bavuze induru, bavuze induru, biranga kubera kumva abanyaburayi babonye umuntu wabinjiranye, barabizi ko umushinwa yinjiye watangira gutanga kashe, kandi umushinwa icyo umusezeranye aragikura buriya, iyo watajemo ibisambo by'abategetsi bacu bigenda bikaba kamaruswa menshi cyane. Urumva niba umuntu aje gukora umuhanda wa miliyari 200 tuvuge z'amadolari, miliyoni magana, miliyoni tuvuge mirongo itanu z'ama miliyari 500 z'amadolari, wategetse perezida n'abaminisitiri bakabakaho nka 20%, umushinwa nawe mu kubaka umuhanda ya 20% arayipunguza muri karite y'ibyo azaguha, barangiza ngo abashinwa bubaka nabi. No, abashinwa ntabwo bubaka nabi, biterwa na kontra mwasinyanye. Akenshi na kenshi rero abashinwa bagira karite ya mbere, bakagira ya kabiri n'iya gatatu. Iya mbere aba orijinali, iya kabiri biri aho ngaho, iya gatatu ni ya yindi paraporo. Bikunze kuba muri Afurika rero niho usanga, kubera ko niba kompanyi y'Abashinwa ije igasinya miliyari 20 z'idolari z'umuhanda runaka, ujya kubona ukabona ari perezida, ari minisitiri ushinzwe ibikorwa remezo bagiye gusabaho 20%. Icyo gihe umushinwa nawe rero ahita agabanya ya 20%, ayavana ku byo yagombaga gukora. Niko bakora, ntabwo Abashinwa basondeka, ahubwo biterwa n'amakontura mwagiranye. Icyo abantu bagomba kuzamenya, Kabila amaze gusinya amakontra, amasezerano akomeye cyane yo kubaka imihanda, ariko nabo bagahembwa ucukumbuye w'agaciro. Excuse me. Abanyaburayi bari cyane, yavuga ngo umuntu arakuvuze. Abanyaburayi bagize gutya barahungabana, bamusaba ko bisubirwamo biranga. Noneho kera kabaye ubutegetsi buhindutse. Aha ngaha muhumve neza, niwe intambara ishingiye Abanyarwanda-Nyarwandakazi. Ntacyo tutazababwira kuri radiyo y'ubumwe. Tugiye gutangira kwa ama episode y'ibiganiro by'imvo n'imvano y'ibiganiro. Kabila amaze kugenda, Abanyaburayi bafite icyizere ko bagiye guhita bakoresha umuntu bita Faci, bavuga bati ni umuhungu wacu avuye i Buruseli, niho yari ari, yari afite inzara, buriya agiye guhita yikira, tuza tumwereka ku buryo tugomba gukorana, noneho tukajya twibira ibintu twese, tujya twizanira i Burayi nyine muri komunote europeyene, umwana wacu azadukorera nka kuriya bana ni ba Watara babakorera, cyangwa bariya bose aho bita ba ahari Bongo, ukuntu bakoraga nyine barongoye abagore b'abazungu, n'iki ibyo mwabonaga nyine ukuntu byaga bimeze. Ubwo rero umuntu bita Faca amaze kuza, ikintu cya mbere bamuhamagaye i Burayi, bahita bamubwira bati iyi kintu ugomba gukora ni uguhita wanira amasezerano y'Abashinwa na Congo Kabila yasinye. Umuntu bita Faci aba clever, aba smart, arabwira ati ntago nabikora gutya ngo ngende denku ngo pa, kuko hazabaho amapenaliti ngo nongo tuzakwishyura ngo ibyo byose bizaba zasaba ngo dommage et intérêt tuzabyishyura, ariko Abashinwa bajye hanze. Faci arabanza atekereza neza, avuga ati uyu ni umutego, baragira ngo nanjye bambindikiranye mbi igifobagane, noneho mbe umukozi w'aba imperialist w'abanyaburayi. We ugahita wabwira ati mumpa umwanya wo kujya kubiyitondera no gupanga uburyo ayo masezerano twabyigaho, ariko bitabaye ku buryo buri briske buri britari, kuko hagati aho ngo babone n'ibindi biba bikurikira. Ariko nta yarabibonaga ko abanyaburayi nta kindi bashaka, bari batangiye kubona, bari bazi ko bagiye guhita baprofita umuntu ukiri fresh muri politike y'ubujura bw'abanyaburayi bakubanaga na bariya ba Kabila na Kagame. Ibyo byose rero ikintu cyaje kubaho ni kimwe, n'uko Faca ageze i Kinshasa yicaranye na ba feed tank biwe, ba bantu batekereza Congo, na basaza benshi cyane bavanywe mu maniversite atandukanye, na basaza bigishaga maniversite y'i Burayi yo muri Amerika hose, buriya timu igira inama Faca ni timu zitandukanye, n'abantu variyete zitandukanye, bavuye mu bihugu bitandukanye na experience zitandukanye, barabyiga bati ibi ntabwo bishoboka, aho kugira ngo twanire kontra Congo yafitanye n'Ubushinwa, kandi bigaragara ko Abashinwa barimo gukora neza, ahubwo twabahamagara ya makontra Kabila yasinyanye nabo tukayasubiramo, bakishyura
ibyo batakoze neza cyangwa aho baturiririye mu mibare ayo mafaranga bakayishyura. Faciona yatekereje neza aho yagire konfli d'intere n'Ubushinwa, ahubwo yahamagaye Abashinwa baraza bashyiraho timu biga ku makontara yose basinyanye. Biba ngombwa ko aho Kongo yagiye igwamo, kubera ko Kabila ntabwo yari agiye negosiyega, Kabila yari kuri pressure sous pression y'abanyaburayi n'iki ba imperialiste n'iki. Umuntu wita Faciro yashyizeho timu Abashinwa ntabwo burya nta kibazo yu negosiye nabo, ubu nta kibazo bagira, basubiramo amakontara yose bayashyira outdated amakontra, bigaragara ko rwose yari equilibre. Aho Fasi yazanye yanavanye cya kintu bita ngo ganyaganya za diru za ganyaganya, wunguke nanjye nunguke, pane mu by'abanyaburayi baza bagahereza guverinoma miliyoni 500 ngo muzigabane, we perezida n'abaminisitiri n'abadepite bawe n'abasenateri n'abajenerali bakeya, ubundi bisigaye muhumye nk'aho nta birimo kuba. Ifata ibyo yarabyanze rero abajyanama biwe banamugira inama nziza bati Ubushinwa ubu nicyo gihugu niwe muparatoneri ukomeye ku isi, ahubwo twakagabahamagaye tugasubiramo amasezerano twagiranye aho baturiririye mu mibare tukabishyuza, noneho bakanga kuyishyura akaba aribwo twanira ayo madosiye. Umushinwa nk'uko nakubwiye rero ku mari nta kibazo agira, muranegosiye Umushinwa icyo umusabye n'icyo aguha, kandi icyo yo ibyo mwasezeranye nibyo agukorera rwose, umusezerano niwo umuhorera. Ubwo rero Abashinwa baremeye byose bavuga bati uyu mugabo uje tugomba no kumushyigira idayeri, niko byaje rero amasezerano basubiyemo, amafaranga barishyura, amande barishyura, bamwe bari barariye amaruswa bose, niyo mpamvu ujya mureba mukabona nka meya wa za Katanga wa za Rubumbashi za Katanga usanga afitanye contact direct na komite europeyene kubera ziriya jikamini cyangwa kubera ziriya za mine za diamana zahabu na iraniyumu muri biriya bice bya za Rubumbashi. Buriya na meya wo kuri Goma hariya abazungu bamukurikirana cyane, mubona ko ambasaderi bose bamanuka bakaza kureba Kishinwa umwami, niyo mpamvu ari za korupsiyo bashobora nko kuza ugasanga baje kukorompa, tuvuge nka Kishinwa umwami n'abasirikare bakuru y'ingabo mu karere bakaba baheza nka miliyoni nka 500 ati mwe muzigabagabane ubundi muri kumwe bita Kagame yinjire. Ubwo ntabwo byaje gukunda rero Faci, ubwo amaze kunegosiya biriya abanyaburayi nibwo bavuze bati umujinga yatwumviye ubusa, none ahubwo icyo akoze yamenye ubwenge ajya kunegosiya noneho ku buryo bwimbitse n'Abashinwa noneho binjira muri mwe. Nibwo rero bavuze bati uyu muturage turamugenza gute, ariko tumufitiye icyo tuzamukoresha, dufite wa muhigi wacu ufite n'imbwa zikaze cyane, nta kundi tugiye kumukoraho. Ubwo ni rwahise bahamagara umunota Paul Kagame bati kireka kirabonetse, urabona ko twakoranaga muri Congo ibintu byari bimeze neza, imyaka yose yashize nka 2020 n'ingahe Congo tuyiba neza, ntabwo byita kwiba bazi ko bikorera mari iwabo, Congo rwose dukora business zimeze neza, ariko uyu mugabo waje ni ikibazo, birasaba ko mukubita akanyafu mukangemo gakeya tuzahumiriza, none duhumiriza azashyira ubwenge ku gihe, noneho ariya makontra n'Ubushinwa ayavemo atureke twikorere sino, kandi guma kumutera ubwoba. Nibwo mwabonye rero minota Paul Kagame ari kuza za mpege ziwe za ntorezo ziwe zirambuka zitangira ziseye 23 batangira kumumenasa, ariko icyo batigeze babona cyiza ni ikintu bita Bazarene, ikintu batabanye kuko mu buryo Faci ikintu yakoze kugira ngo abasike ba Fides nabo birwaneho, kuko igitutu babatanyekanyemo ubona ko hari RDF ariko na UPDF yabwa nayo yari irimo, kuko mwibuka ko kabonaga nifatwa mwabizi neza ko ari abasirikare ba UPDF babateye baturutse mu bitugu barimo barwana bahanganye na Cyanzu na Runyonyi iyo imbere yabo agande bava mu rutugu, ntaho original ameze gute nta kindi bari gukora uretse ku withdrawing. Ibi biro nibyo byatumye Faci akomeza kurwana intambara iri defensive, aza no kugira no kumugira inama, akomeje kumugira inama ntabwo kwibwa kubera ko tuba turi dufite contact, dufite contact kinshasa byo nta banga ririmo, ibiganiro byacu babikurikirana tuba dukora kuri menshi mu ntangiriro z'intambara bayavanaga mu radio yacu byo nta banga ririmo, kubera yuko muri presidency y'Kinshasa harimo abashinzwe radio z'ikinyarwanda niho bavana amakuru. Mwigeze kumva umunsi umuntu bita General Mubaraka Muganga
abwira abamotari ko bambuka muri Congo na Rwanda ya ngo kagaruka babyina insinzi bwakiye mu gitondo indege bahita bazihagarika bijya bikwereka ko muri presidence ya Faci harimo desk ishinzwe amaradiyo si y'ikinyarwanda hanyuma ngo byako ajya avuga ngo ama YouTube ni umuti niyo ntwari ikomeye niyo rokete iteye ubwoba gatsiko ubwo niko byaje kugenda umuntu bita Faci aza kuganira n'abarebere bose ushaka kugira ngo umuntu bita Paul Kagame na DF babe disconnected ageza Nairobi murabyibuka ariko we mu 2023 yivanamo kubera ko yari ku isi na Kagame n'abanyaburayi muribuka Guterres wa UN avuga ati abarebere bafite ibikoresho bikomeye uti bya UN n'ibya Congo nta kundi rwose Kivu zigomba gufatwa nta kindi bari bishingikirije kuko bari bazi ko ari abanyaburayi babiri inyuma mu bitaro bita gufasha nk'uko nakomeje kugenda babwira ko yabwiye abajenerali biwe bariya babashi mwami baciwe bariya bose abwira ati mugumye mwirwana defensive muri mwirinde gukina umukino Roger de l'adversaire ko Kagame dushyira mu ntambara yihuta tutaroganize tugifitemo n'ibyitso byinshi cyane muribuka ko ubwo Kagame yateraga ikizi yari afite cyari cya General Yav wagomba kumuhereza goma batarwanye bari kwambuka hariya kibumba barasa gusa mu kirere abasirikare birukanwa bavuga bati turapfuye umuntu rero bita Yav muribuka ko mbere uko nafatwa nabivuze kuri radiyo ibyumweru nka bibiri babwira nti Yave mfite amakuru ko arimo kugambana hari nitace n'abantu bita bakabaribe ndetse n'abaramakenga bariya ntagire kirashi batamufasha kandi koko mu bimwe bibiri abajepe bamuguyeho generali muzima ahita avana simukadi muri fone arayihekenya arayimira ariko icyo yibeshye ni uko iminara yakoreragaho yose avugana na ba James n'abariya bamakenga bararikodinga iyo ugiye kuri santrali byose ibiganiro byose bakoranaga bari babifite nka biriya bya bamwanga cucu n'abandi bose aba bose bafatwa nta numwe babeshyera bafatwa mu by'ukuri byose biri ibona urikodi bihari nta nibwo buswa yakoresheje ibyo rero ubwo umuntu bita yava amaze gufatwa ni ukuvuga ko ubusiyo ya mbere yari yoroshye yari iguye yari ipfuye nibwo mwabonye ko noneho UPDF nayo yinjiyemo ndetse na RDF nayo yinjiyemo ari nyinshi barapushinga baramanuka ngaho za Rucuro baramanuka za Kiwanja barazamuka za Masisi za Tongo hari biba byose kwabwira ngo bapushinga umuntu bita Faci barebe ko umujyi wa Goma wamenekera muri ku Gisenyi ariko this time akongomani bari barumva ukuntu Faci yashoboye kuvuga ijambo bakaryumva bavuga ati ngiye ngiye kubaka Congo iri for Congo ibana n'abaturanyi neza akitabana n'abasuma n'abana n'abasuma ibyo byose rero mu by'ukuri ubwo intambara iragenda ikomera abazindo bimennyemo abazindo babaye elema katalizeri y'intambara ya burasazuba bwa Congo aho bahagaritse umuvuduko wa RDF M23 ndetse na UPDF ijya yinjiramo kinyuma yihishahisha ariko bayaza bagatanga umusaza bagakubita ahantu bakiretera bakagira gutyo ibyo twese twabikurikiranaga cyane ariko Congo ibasaje itabitinga umwanzi umwe ikacyuzinga cyangwa ikarega u Rwanda gusa atari ko batazi ko na Uganda birimo kwa inkomerezo zose nyuma ya Uganda zijya kuvurirwa Uganda ibikoresho byose amakamyo ava Uganda ibiki byose abasigaye baradiyefu umwe barakorosinga bakanyura mu Uganda ibyo nta banga ryarimo ariko byose bari ku isiri n'abanyaburayi bari baragumye kugenda bacicika ibyo bakoraga byose mpamvu mwabona ko nta n'ibihano bamufatira uyu muntu we bita Faci yakomeje gukora diplomasi ikomeye cyane arikora cyane kugeza igihe mwabonye ko kuri radiyo umwe yababwiye ko Uburusiya bugiye kohereza imizigo ikomeye cyane ubwo Lavrov yavuye i Kinshasa ariko abantu nta cyizere mwari mufite mwari muzi ko Goma barifata mu by'umwe bibiri abantu babwira ko ibyo bitazakunda kuko Lavrov yasize abwiye i Kinshasa ati muvuge ibyo mushaka tubibohereze bakigira mu Burusiya rero mu gihe cyo kwihuta buriya bikoresho bohereze bwa mbere byari ibya emergency hari amadege abiri yaje yihuta ibya Antonov bipakiye ibikoresho murabyibuka twabiganiriyeho ndetse Ubushinwa nabwo buhita bwohereza ikidege kinini cyane gipakiye ibikoresho ndetse na Turukiya ibyo byose urumva ko ni triangle Uburusiya Turukiya n'Ubushinwa buhita butanga ibikoresho bya gisirikare byihutirwa cyane kugira ngo bahagarike umurindi wa RDF 23 ndetse na UPDF ibyo ngo ibintu byakomeje barufayidesi irwana defensive idapfusha
ariko RDF 23 bo bapfusha abana benshi cyane. Muribuka mu mezi angahe yashize agera ku 8 cyane mwaka, ubwo hariya za saa kimwe ibuka imirambo yari yuzuye ku misozi za Skoy zatwitse abantu hariya muri za saa za Masisi hariya za Rucuru, byaramaze abantu abana ibihumbi n'ibihumbi, abana ba rubanda bashiriye hariya. Ibyo ari byose yari emergency, ni ibikoresho bya emergency baboheje birimo za Skoy n'iki byose, kugira ngo noneho imizigo nyirizina ifata imyaka, ifata amezi n'amezi kubera ko babishipinga mu mato, bifata igihe kirekire cyane. Ibyo byose noneho bikaba bimaze byarangije kugera mu karere k'imirwano, kuko iyo ukoze oda y'indege runaka, ifaru runaka, ntabwo bitabiza, ntabwo bitabiza uwo munsi, ifata igihe, ifata amezi, ifata iki. Byishoboka bikaba byarangije kugera aho bigomba kugera. Noneho ikintu noneho cyaje kugaragara ni uko FARDC yageze aho iyasiraje ziragambana iragenda, noneho haza kuza iyi Sadeke nayo Kagame yarinjiriye cyane, yoheje ingambanyi nyinshi, ba James Musoni barabohereje muri za Zimbabwe ngo bakurikirane biriya byose, Mozambique barayinjiriye ngo nayo kugira ngo influence, Kagame yashatse influence ku ngufu za Zambia zari hose kugira ngo ariko icyo yirengagije ni uko South Africa iyo atashoboye kugira influence cyane, kuko hari imanza nyinshi cyane z'uko Kagame n'abasirikare bagiye bakora ubwicanyi bwinshi cyane, ari bwo bwahitanye Patrick Karegeya ndetse no kurasa General Kayumba agahakwa kwishwa nawe. Ibi byose nabyo ni imanza zerekanye ko ari uriya Vincent Karega wari ubiri inyuma na ambasade yiwe, baje no kumwirukana i Kinshasa, murabyibuka, bamwirukanye nabi. Kagame muri kwa guhangana kwe bashobora guhita amwohereza mu Bubiligi, Bubiligi yamubwira ati nta mwicanyi dukeneye, kuko niwe umuntu ashinjwa ubwicanyi muri South Africa ndetse akashinga ubwicanyi no muri Congo, twebwe hano twaba twiteranyije, kandi koko Congo yazamuye ijwi iravuga iti ntabwo bizakunda. Ibi rero hakomeje kuba mu diplomasi zikomeye cyane, Congo irazamuka cyane, of course akari kose karagira, ariko haba ibintu bigeze noneho. Nibyo nababwiraga nti mu ntambara zose ibiturika ntabwo ari byo ntambara. Kagame yiringiye ibiturika ngo abana bakura imiti, ko faciwe yiringiye diplomasi, yiringira ge diplomatique na ge mediatique, ibyo byose mukabona ko na ge economique amaze kubigeza ku murongo. Kera kabaye rero bo inkundi mu gihanze icamo cyane, nzongera mfata undi mwanya n'ibiganiro mu episode, tujye dufata vore imwe tuyisesengure tuye ku bimeze, ariko ndimo ndabereka aho ibiganiro bizerekeza, bimuneho ibiganiro tugiye kubyerekeza. Kera kabaye rero noneho inama yabaye mu Bushinwa, inama yabaye mu Bushinwa itangiye kuvugisha abanyaburayi, abanyaburayi babonaga ko Uburusiya ubwaste pinze yini muri ino ntambara, mubona ko abanyamerika bahise bahindura umuvuno, atangira kwivugisha neza kuri Amerika, kuri Congo, ndetse nabo basinya amakontra yo gucukura peteroli na gaze bari barabujije imyaka yose 56 ishize, hacukuraga muri Angola, sud ya Angola, ariko sud ya Congo bakayibuza gucukura mu gihe basangiriwa. Ibyo bwari ubujura bukomeye cyane. Noneho abanyamerika nabo bahita bafata umugati wabo kare kare, abanyaburayi rero baje kwisanga very soon bazabura isoko, kubera ko binjiye muri ino game bari inyuma ya Kagame, game bazikina nabi zirabapfubana. Ibi byose we kintu cyaje kuvamo nuko noneho mu nama yaberaga mu Bushinwa, Congo umuntu bita Faci na delegation bari bafite mu biganiro bitandukanye, mu makuru atandukanye, mu maproje atandukanye basinye, hajemo noneho no gusinyana amasezerano mu bya gisirikare, guhana ibikoresho bya gisirikare bikomeye, guhana ubumenyi mu gisirikare bukomeye, ku buryo Ubushinwa bwivuze buti tugiye gustabiliza igihugu cya Congo. Bari abana bihaye kuzajya bajya kukiba bakoresheje bariya ba Paul Kagame na ba Museveni, ibintu ugomba guhagarara. Abanyaburayi rero aho babera indaya bakabera mafia, batanye umuvuno bawuhinduye, mwabonye aka video nabashiriyeho, barimo barabaza muri paruma europeye y'abanyaburayi, hatangiye no kugarukana kubaza perezida wa paruma bati mutubwire neza kubona mwarashyigikiye uriya muvuwa Paul Kagame, yarabituzi ko wenda azemera demokarasi, azemera agafunga urubuga rwa politike, akareka abantu nka Bayingabire bakiyamamaza, akareka abantu nka Badiane bakiyamamaza, akareka natwe turwanze mbese tukagenda tukagira uruhare mw'ayo matora n'iki byose. Umugabo arangije agenda yizanira umuntu bita Philippe, ndetse yizanira n'undi muntu uriya Frank yashukishije ubudepite, aba ari bo ajya muri kurusi imwe ngo barimo baragira. Murabizi ko ngari banze kumwandikisha ka ndetse na Diane Rwigara bakamwangira.
ibi byose abanyaburayi babikurikira cyane, bavuze bati mu nama irimo guhuza abadepite babaza perezida wa asamble ya komite europeenne, bamaje mu buryo bukakaye cyane ngo ni gute mwakigiye mvoyu mperezida voyu Kagame akaba yarabituye kubuza abantu kwiyamamaza, akaba yariturije mu kimwe na bice 18 ati kandi akaba yarakomeje muri ntambara muri Congo, abantu bakomeje gufungwa, uburenganzira bwa muntu buhonyorwa. Ati ibyo ngibyo mguma kudusobanurira ko mwafashije umuntu w'umu yakoresheje ijambo ngo mvoyu, yes, yakoresheje ijambo ngo voa mperezida voyu Paul Kagame muri paroma europeye, bigaragara ko batangiye gutigiswa n'aya makoro y'abashinwa. Izi za koro abashinwa basinyanye na Congo, ubonye ibikoresho bahereje Congo by'ubwirinzi, ukareba amadege yarangije kugera muri Congo, aka kanya Faci yavuze ati ngiye nzaza Kagame ndi i Kigali. Umuntu bita Faci Mumbunda yatumije mu Bushinwa, hari zifite kurasa muri distance ya kilometero 250 en vol d'oiseau, ni ukuvuga ko zarenga n'u Rwanda zikarasa Dar es Salaam. Koko ka Rwanda ni uvuye i Goma kugera i Kigali ni metero 126, hafi aho ngaho 126. En vol d'oiseau buriya ni nk'ibirometero bingahe? Nk'ibirometero 60 cyangwa 50 gusa. Tekereza noneho, ni ukuvuga ko imbunda Faca afite ashobora kurasa distance inshuro 5 igihugu cy'u Rwanda. Numva ko Faca ari i Goma ashobora kurasa za Dar es Salaam, Faca ari i Goma ashobora kurasa i Kampala ibikoresho arimo agura aka kanya. Hari ibindi noneho bamwemereye by'ubwirinzi bifite ubushobozi bwo gusekiriza ikirere mu birometero 400, sinzi niba mubyumva, birometero 400 en vol d'oiseau, sinzi niba mubyumva. Ibyo tuzi birometero 400 ni ukuzenguruka bitewe n'aho washinze ubwo bwirinzi, ugahita ukora reyo ya 400, uruziga ishobora guporoteje aho hantu hose birometero 400. Izo mbunda ni imbunda zikomeye muri Afurika. Ibikoresho Congo yaguze yasinye bimwe byanyitangiye no kugira muri Congo bya gisirikare bigezweho bikomeye, ibihugu muri Afurika bifite ibyo bikoresho ni ibihugu bibiri, ni igihugu cya Egypt, igihugu cya South Africa, n'igihugu cya Congo cyabaye icya gatatu kishoboye gukora acquisition cyangwa bibitseho ibyo bibunda bikoresho bya gisirikare byo mu rwego rwo hejuru bigezweho. Kuvuga ngo Congo livrezo barimo bakozaho imitwe y'intoki, bimwe byatangiye kuhagera n'ibigiye kuza. Ibyo bikoresho by'imbunda bihari birasa mu birometero inyuma ya 50 en vol d'oiseau, nuvuga ko Faca ashobora kurasa i Kampala akaja za Dar es Salaam atavuye muri Congo. Ibi yabibwiye Kagame agira ngo ni imikino, ntabwo ari imikino. Ubu noneho Congo yabaye igihugu cya gatatu kibitse ibikoresho bikomeye cyane bishobora kurasa mu birometero birenga 50 en vol d'oiseau. Naho demora ndeba muri research nsanga ziriya mbunda birabwirinzi ibihugu bibifite ni bibiri gusa muri Afurika, ni South Africa na Egypt na Congo ibaye ya gatatu kwibika hariya mizigo. Umutima akaba yasinya ati imbunda yose dufite ibwo igezweho Congo igomba kuyitunga, abo bantu bayijoze, abo banyiperialiste ntabwo ari Kagame uyijoga, Kagame ni umukozi wa imperialiste, abo buri Bushinwa bavuga abanyaburayi, abanyaburayi bajoze Congo bakayigira agatebo bakayoresha ivu, tugomba kubaca ku gasuzuguro kagacika. Uri Congo ikaba yagiye yabaye igihugu cya gatatu kibitseho ibikoresho by'ubwirinzi ndetse n'imbunda zikomeye cyane zirasa kure cyane amamisiri igihugu cya gatatu, ku buryo mu minsi iri imbere mu bihugu bituriye Congo ntabizongera mu minsi iri imbere hatagize igihinduka ngo bamesinge yapo
Kongo izaba ibaye super power byo byarangiye uko abashinwa barangije gusinya amakontra mwabibonye basinya amakontra mu bya gisirikare ko bazahanahana ibikoresho byose n'ibiki byose kandi nkuko muzi ko Kongo niyo ikenewe kuzongera kuzamura ekonomi y'isi yose murabizi neza ko iyo habaye intambara nyinshi cyane burya amabombe ibikoresho byinshi amamodoka ibiki byose inganda ziba vide buri wakeneye matiyeri promiye zo kongera kuzuza amasitoke nyuma y'izo ntambara zizaba ibikoresho byinshi biva muri Congo birerekana ko rero Ubushinwa kuba bwakuzaho bwahaga buti tugomba guca agasuzuguro hari ahantu tubafite imari y'igihe kirekire cyane abakinishije Congo abanyaburayi batangiye kwisanta menace nibwo murimo kubona muri parlement europee batangiye kuvuga amazina imbwa mu mazina yazo batangiye kubaza perezida wa asamble nationale bati ni gute mwafashije mu mvua y'u perezida Paul Kagame yarangiza akabahemba gufunga urwego rwa politike gufunga abapolitisi batavuga rumwe nawe kwica abantu muri Congo nuko byose yabivuze iri karaga video kariho mwakabonye gatangira iki kiganiro ibi byose mubona ko abanyaburayi batangiye no kuzamuka hejuru bati mutusobanure uko byagenze barimo barabona ko ubukungu bwabo inyungu zo butangiye kujya anje kuko Umushinwa yarangije kuvuga ko agiye gusekiriza igihugu cya Congo kandi Congo nta kindi bakeneye ni ibikoresho byaburaga bari babuze umugabo nka Faci kamwabonye ibyo bamwakiriye amanama yabaga ku manywa nimugoroba mu gihe bigaragara ko igihugu cya Congo kigize kure cyane ubundi muntu kwakira ko Kagame waba uri Davos ari we unegosiye amabuye yose muri Afurika n'iki byose uyu munsi urabona ko ya mistake yakoze nyine nyine yo kumubwira ni Kagame bikiri bitangira nti wakwirukanye kubera ngo ugire inama ejo utazasebuka ruzinga byose ariko ntabwo yashatse kutwumva karakiye biraba ukamubona yuko mu by'ukuri Faci nta kintu tuzamurenganya nk'abanyarwanda hajya avuga ariko kuki ngo mushyigikira ngo Kongo no Kongo ntacyo yatwimye Faci agifata ubutegetsi yaje i Kigali niho hantu hambere yasuye n'umugore we basinyira amakoro basinyira Kagame ko icyitwa zahabu cyose kizajya gitunganyirizwa mu Rwanda icyitwa kuruta gitunganyirizwa mu Rwanda ati izo ndege zawe zidafite akazi mu Rwanda zize muri Congo ni kontina niyo naho wahuza imijyi ya Congo gusa izo ndege byaza kumusaba n'izindi ndege nyinshi cyane MTN nazo muri Kivu nayo ikore hari n'ibindi mutari tubuze burya hari ni birombe byinshi cyane noneho bya operated by n'abanyarwanda ni iki ariko umutari Paul Kagame arabibeshya nkuko dusubira inyuma nababwiye babonye Faci aje abaimperialiste b'abanyaburayi bashatse kumukoresha ngo yanire amasezerano yagiranye n'abashinwa Faci aba clever abasumati arabwiye ati nzabanza nganire nabo arazaganira n'abakonseye biwe bagira gute bamubwiye ko ahubwo yahamagara abashinwa bagasubiramo amasezerano aho babaririye mu mibare abashinwa bakayishyura niko byagenze barayishyuye niyo mpamvu umuntu areza affairs imeze neza ubungubu niba ari igihugu Kongo ishobora gukauntingaho cyangwa yakwizera n'Ubushinwa ariko iyo tuvuze Ubushinwa n'Uburusiya biri aho hafi cyane turabizi ko Uburusiya bwahise bukora butanga ibikoresho bya emergency kugira ngo ugume itagwa n'Ubushinwa nabo mwarabubonye ndetse na Turukiya ibi byose bakaba ari ibyo tujya tureba ko aya masezerano yasinyiwe mu Bushinwa yo guhereza Kongo imbaraga ko Ubushinwa buzajya buzana imbunda z'ubwoko bwose bukomeye Kongo ikeneye kandi Kongo nta kindi bahereza nta kashi bakeneye kuko Abashinwa bakeneye matiyeri promiye izo za minere barazifite bazibitseho kuva kuri iraniyumu amabuye yose yo kwisabaho ibyo byose babyibitseho ariko tugaba tubonye abanyamakazi ibi bintu birakomeye izi ntambara bibeshya ko ari za Paul Kagame n'abatutsi bo mu masisi hariya baribeshya tugiye gutangira kubega kuri radiyo y'ubumwe uburyo imva n'imvano y'iyi ntambara yavuye ku masezerano Kabila yari yasinyanye n'abashinwa babona Faci yinjiye batubwiye akiri mushyashya katuma profite tumukoresha amakosa yirukana abashinwa ubundi twongere twirire ku mufa ushyushye ariko uri kigaje kugaragara nuko umufa w'aba imperialist wamenetsemo isosi wamenetsemo inshishi Paul Kagame ntacyo atakoze RDF ntacyo itakoze barwanye barahenereza bagira gute abana barashize n'ubu baracyashira ariko izi ntambara zimaze kugera noneho ndakumenyesha ko Faci ari ku gipimo kaduceceke somya tubivuga ariko izi mva n'imvano z'ibiga z'izi ntambara tugiye gutangira kubereka ko ababeshaga abiyabishwaga ko ari ikibazo cy'abatutsi muri Congo ngo bagaramiwe bagize gute no Kagame na RDF yiwe
bahawe ikiraka cyo gukanga Faci ngo asubiremo amasezerano asesa amasezerano Kabila yari yasinye n'Abashinwa. Nta kindi bashatse kumuprofitiraho. Mwabonye inshuro nyinshi Macron yagiye i Kinshasa, inshuro nyinshi ba Guterres bavuze ngo u Rwanda rufite ibikoresho bikomeye ngo ntawakandiraho, ariko ibi byose niyo twabwiraga abantu ko diplomasi ni intwari ikomeye cyane, guerre médiatique ni intwari ikomeye cyane, ariyo mpamvu mvuga ngo ntacyo mwatanzwe. Ibi byose twagiye tubibabwira kandi murabizi, kandi nta mazu tuzakurikirana. Ariko abashatse kuzana mu bwoko bwa mu buryo bwa moko, wenda mu gihe runaka we byaramuhiriye Kagame kuno jenoside yayiteje abizi kandi abishaka, aho bihakana kuko yamanuye indege irimo abaperezida babiri aryamira na Habyarimana azikira akurikiraho, cyane cyane ko mu nterahamwe iri yacumitsemo batekinisiye kugira ngo hazicwe umubare w'abanyarwanda benshi bashoboka. Ibi byose rero nkubwira ngo biri on record kandi bazabibazwa. Banyarwandakazi, rero nkaba iki cyaje ikiganiro cy'intangaramarara yawe ntangire kwinjiza mu biganiro nyamukuru tugiye kuzinjira noneho kuri ya mabanga. Ubu hari ibyo tutaya tuvuga wenda kubera ko Congo yari ikiri aho ngaho ifite amanegosiyasiyo irimo, ariko hafi ya yose bimaze kurangira, deal done kakanya barago ba RDF. Nongere mbisubiremo, ba general mukadiri, ba colonel mukadiri, ba major ba kapiteni, murapfira iki hari? Congo yabashakiye imbunda zirasa mu kilometero 250 amvore duwazo. Ni ukuvuga ko barasa bakarenga u Rwanda bakajya Kampala bakajya za Dar es Salaam. Imwe Faci yababwiye ati nzakurasa ndigoma. Mubicira inkeri kandi ari urukonda. Ibyo byo twangije kubibona ko Congo yibitseho ubwirinzi bushobora gukavari ubwirinzi uyu wabutiritse ahantu bukavaringa 400, yibitseho ibibunda bikomeye ku buryo Congo yabaye igihugu cya gatatu muri Afurika kibitseho ibikoresho bikomeye cyane bigezweho nyuma ya Egypt na South Africa. Congo imerazamuka en puissance ku buryo tuzi bizakurikiraho, ariko Meta Paul Kagame namumenyesha ko izi diru yinjiyemo uretse kuba aramenyesha abana b'Abanyarwanda. Ntore kazi namwe bamwe guceceka, ibi byose komanda Francois nakomeje kugenda mbivuga, ariko nkeka ko biri hano rikodi kera amateka hari icyo abantu bazabyigiraho ko higeze kubaho umwami kaho mu perezida winjiye mu ntambara akorera aba imperialiste tipo bo mu kinyejana cya 21, aho yoretse abanyarwanda nk'uko Hitler yatwaye n'ubundi abanazi ngo bajyanye i Moscow ibyamwayeho murabizi. Naho Paul Kagame rero ibi byose turabibona. Cyokora abakongomani bazashimira Paul Kagame wateje intambara, yateze intambara ntabwo Kongo ari kuba for aka kanya. Nibyo yavuga ngo nikita kwishakira gukomeza ikigaragara cyo nuko Kongo Kagame ikintu yayihaye nubwo harimo amarira menshi n'impfu nyinshi, ariko bitumye Kongo havana imbaraga zikomeye no kwisubira no kwinyara mu isunzu, aho tubona ko igiye kuvamo igihugu cya puissance nimba nta gihindutse. Abanyimperialiste mwarwana no kugira ngo bagumye kurompa bamwe mu bayobozi ba Kongo bayananga mu n'abandi bose nta bindi barimo bashaka, ariko abakongomani b'iki gihe wazarenda turimo tubona hariya sinzi niba bazamucaho. Bamwe bavuga ngo habaje abana ba rubanda barimo gufukurwa muri ziriya ntambara za Paul Kagame, bamuheza za miliyari agabita umufuka we n'abana be n'inshuti ze n'inshuti z'umuryango, bakaryoha bakigurira amazu hanze, bakigurira amadege bakagira gute, akabana ba rubanda bakabapfumagurira bakabatwikira hariya muri za Congo. Kuko intambara zigiye kuba niba sobaza rendo barimo gufixinga RDF 23 nayo PDF umunsi za SADC zatangiye gutikura, umunsi Congo batangiye kuri offensive nyirizina izagenda gute banyarwanda kare nyuma karahanda. Ariko ibi byose twarabivuze Kagame twamugira inama, njye ntaje nakunze kumubwira nti irukana kabare nkugira inama utazaseba, irukana kabare utazuri ku Rwanda, irukana kabare be kujyanama bwawe utazasenya igihugu. None murebe aka kanya hatagiye gutangira kwigwa ibihano bigomba gufatirwa umuta Paul Kagame, na nyuma y'uko ngo yarenze ku bihano bya byafatiwe Urusiya we ngo akajye afasha Urusiya na miliyoni 30. Ibi ngibi nabyo abanyaburayi ntabwo bazabitorera. Ukabona ko mu by'ukuri abanyaburayi batangiye gupurayinga nkaho ntabyo bari bazi, babraminga amwe mu bayobozi ko aribo batamenye intego za Faci ko yashaka kugira ngo binjiye muri diru za ganyaganya bunguke nunguke, ariko abanyaburayi bashatse kunyurira muri Paul Kagame na UPDF ya Museveni iyo iba yahesha inyuma
kugira ngo barebe ko bakanga faci abasubize umugati baryaga nta batikoma rwose. Ariko ibyo byose ukabona ko bigomba guhindura, kandi Kongo iyi ngiyi ikaba stable izahindura ibihugu byinshi cyane muri Afurika, cyane cyane ko tubona ko nka muri Nigeri ndetse Burkina Faso na Mali bamaze kugera kuri byinshi. Iriya ntwari yacu bo bita Traore, Ibrahim Traore, akaba akomeje rwose kuvuga ati kubera iki abana b'abanyakongo bapfa buri munsi, ibintu bigomba guhagarara. Aho yari nagize akavuga ati niba Kongo ikeneye ubufasha bazavuge mboheza abasirikare tujye kwirukana abahungu ba Paul Kagame. Ariko akaba mbona ngo uretse kuba Kagame azatuzanira amakuba, yirukiye byinshi, ariko turashobora kuzahura nabi icyo twari dufite. Murakoze rero, mwitegure ibiganiro tugiye kuzakurikiza mu minsi iri imbere, kubera yuko ni byinshi cyane, kuko hari amabanga tutavugaga tugiye gutangira kujya dushyira hanze tubereka uko ibi bintu byagiye bitegurwa n'uko byagiye bishyirwa mu bikorwa n'aba imperialiste banyuriye mu bafatanyabikorwa babo aribo Paul Kagame na RDF yiwe, ndetse na Museveni nawo bikinamo mu buryo bw'injangwe na UPDF yiwe. Ibi byose tuzagenda tubibereka kandi nk'ibisanzwe. Mwari kumwe nanjye François mutuye mu kuzi bwa radio umwe, mujye mwibuka gukora subscribe and share and like, kandi mukibagirwe no gusiga komanteri, guteraho komanteri rwose mutubwira, ndetse n'abafite amakuru mujye mutwohereza. Nimero yanjye murayizi nk'ibisanzwe, mujye mutwohereza amakuru cyane cyane bari mu Rwanda. Tumye dushimire abayatwohereza cyane cyane bamwe mu ADF ba ofisiye dukunda cyane. Mujye mugumya muguha amakuru, kuko namwe turabizi kwamwe muri mwe muri inosa mu byo mubamo, kubera ko izo deal za Paul Kagame najya kuzisinyira ntabwo muba muhazi. Nk'ibi byose byaje giturumbutsi by'amadeal ya biliyoni 17 z'amapoundi mu by'impunzi zo mu Bwongereza, ntabyo mwari muzi. Ibi byose bivugwa ku mutwe mugashize ukavuga ngo deal zirapfuye, kandi bajya kuzima tarababwiye ndakubwira ngo haba harimo mafia ikomeye cyane. Murakoze rero, naho utaha mwe tumwe nanjye François mutuye mungu ku buyobozi bwa radio umwe, naho utaha.